kuri mugoroba abari barangaje imbere abandi basusurutsa abitabiriye iyo mikino harimo uwitwa Bwiza yataramye karahava by'umwihariko yanasogongeje abitabiriye iyo mikino indirimbo yakoranye na Bruce Melodie ariko ikaba itarasohoka indirimbo batuye nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame indirimbo yitwa Ongera yayiririmbye rero abantu barishima cyane hanyuma kandi yitwa Kenny Soul nawe amaze kuva ku rubyiniro yaririmbye indirimbo zitandukanye zirimo nizikunzwe ku munsi w'ejo abazatarama n'uwitwa Chris Easy ndetse na Aline Sano harimo kandi n'aba DJ batandukanye barimo n'uwitwa DJ Sonia nibo bazatanga ibyishimo ku munsi w'ejo tariki 26 hazaba ari ku cyumweru hanyuma dukomereza amakuru yacu n'ubundi mu bijyanye n'ibitaramo biri gutegurwa ndetse n'ibiri ku bantu hagiye hatandukanye ari igitaramo cya Cyusa Ibrahim kizaba ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu igitaramo yise Migabo live concert avuga ko ari igitaramo n'ubundi yateguye mu rwego rwo gushimira umukuru w'igihugu Paul Kagame ku by'ibikorwa n'ubundi by'indashyikirwa yakoreye u Rwanda mu myaka 30 ishize bazatarama muri iki gitaramo ari kugenda biyongera hiyongereho uwitwa Chris Nit ni umugore usanzwe anatunganya umuziki muri studio y'Ibisumizi ariko kandi akaba n'umunyamuziki kuko yawize mu icuri rya muzika ryahoze ku Nyundo ariko ubu ngubu ribarizwa mu karere ka Muhanga yiyongereho kuri Ruti Joel yiyongereye no kwitorera inganzo ngari ndetse na Maria Yohana ibyinshi no kuri iki gitaramo barakunzi bacu baraza kubyumva mu kiganiro Samedi Détente cyane ko witwa Cyusa Ibrahim ari buze kuba ari umutumirwa ariko kandi uwitwa Bushari na Bithray ntabwo bahiriwe n'igitaramo bare bakoreye mu mujyi wa Lille aho bataramiye abantu mbarwa ni igitaramo kititabiriwe mu by'ukuri nubwo aba bahanzi bombi nta na kimwe bari gushaka kubivugaho ndetse n'abategura iki gitaramo igitaramo ni serukiramuco ryitwa Africa Fest aho aba basore bisanze aho bagombaga gutaramira hari abantu babara rwose babarirwa ku ntoki gusa ibi ngibi ntabwo byabaciye intege kuko bari kwitegura kugira ngo ibindi bitaramo bafite ahandi hatandukanye harimo nko muri Pologne bizabashe kuba byagenda neza hanyuma ubwo ababo bahuye n'uruva gusenya ariko Mike Kayihura we nkuko ari kubishyira ku mbuga nkoranyambaga ze ari kugaragaza ko yaragira ibihe byiza mu gihugu cya Uganda mu mujyi wa Kampala aho yakoreye igitaramo yaratumiwe na radio yitwa NRG iradiyo ikomeye cyane bagaragaje rero nabo by'umwihariko imbuga nkoranyambaga z'iradiyo zagaragaje ko baraye bagiranye ibihe byiza na Mike Kayihura nawe mu kanya amaze kubishyira ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ko ashimira uburyo yakiriwe n'abaturage batuye mu gihugu cya Uganda by'umwihariko muri Kampala aho iri gitaramo cyitabiriwe n'abanyarwanda batuyeyo ndetse inshuti zabo z'abagande ariko kandi urukundo abanyarwanda bakunda injyana ya rap bari kurugaragariza mu mashyushyu bafitiye album izahuza Riderman na Bulldog ku munsi w'ejo batangaje urutonde rw'indirimbo zizagaragara kuri album ariko mu by'ukuri Riderman yasobanuye ko igitekerezo cyo gukora kuri album cyaturutse kuri Mico the Best kuko abo bombi bari buhurire mu ndirimbo ye itarajya hanze aho bahuriye muri studio rero bakabona uburyo bahanga byihuse bahita banapanga kuba bakorana album mu by'ukuri album igizwe n'indirimbo 7 igiye kuzajya hanze kandi ngo bahuye gatatu bagiye kuyikoraho bita bishimangira n'ubundi ubuhanga ndetse no guhuza kwa bano bahanzi ni album rero itegerejwe n'ubundi kuzakirwa na yombi biturutse kuko abantu bari kugerageza gusangiza byonyine n'urutonde rw'indirimbo bataratangira kuzumva reka tuyitega amaso nayo irasohoka mu minsi ya vuba hanyuma kandi twerekeze hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Tanzania ahitwa Mlimani City hagiye kubera amateka ubwo uwitwa Harmonize agiye kumurika album ye ibyamamare bikomeye cyane muri Tanzania yabitumiye ndetse byanatanze integuza bigaragaza ko bigomba kuzaba bihari ariko inkuru yabaye ko uwitwa Zucu ari buze kuba ari umwe mu batarama kandi mu by'ukuri bivugwa ko ari inshuti y'akadasohoka ya Diamond akaba nabarizwa muri Wasafi uyu musore witwa Harmonize yayivuyemo nabi nicyo cyatumye biba inkuru abantu benshi kabisa bari kugenda bagaragaza ko bagiye kwitabira iki gitaramo ariko kandi mu masaha 6 ashize umukunzi wa Harmonize yagaragaje ko ngo ari kumusabira ku Mana ku buryo iri joro biri buze kugenda neza Harmonize nawe akagira ati ndaza gutuma rwose ugira ishema kubera njyewe amakuru agezweho muri leta z'umwe za Amerika Ferdinand mu minota mike yishize nibwo bimaze kumenyekana ko witwa Nicki Minaj amaze gufatwa na polisi yo muri Amsterdam aho ngo polisi iri kumushinja ko yamusanganye ikiyobyabwenge cya marijuana mu modoka ye Nicki Minaj yari no kuri Instagram aho baganirira n'abafana be barebana Nicki Minaj yasobanuye ko ngo mu by'ukuri
ngo hari abantu bishyuye amafaranga menshi bashaka guhagarika bino bitaramo bye bya Pink Friday 2 ni bitaramo bizenguruka ahantu hagiye hatandukanye ari kugenda asakaza ino album. Avuga ko ngo iki gikapu atari wagishyize avuga ko aka gakapu karimo marijuana atari wagashyize mu modoka ye, ngo ahubwo gishobora kuba ari icy'umurinzi we ushobora kuba wishyuwe n'abantu benshi bashaka kurwanya ibitaramo bye. Ariko mu by'ukuri yagaragaye ari guterana amagambo na polisi kugeza igihe yemeye n'ubundi gutabwa muri yombi bakamujyana kuri station ya polisi. Ni inkuru navuga ko ariyo ihise isakara kuri uyu mugoroba. Hanyuma twigumiye ibwota amasimbi witwa Madonna. Amakuru yagiye hanze avuga ko yamaze gutandukana n'umukunzi we wari usanzwe n'ubundi bari bamaze iminsi bavugwa mu rukundo. Ni umukunzi we witwa Josh Popa w'imyaka 30. Iyi couple yaravuzwe cyane biturutse ku kuba uyu witwa Madonna arusha imyaka irenga 30 uyu mukunzi w'imyaka 30, kuko Madonna afite imyaka 65 urumva aramurusha imyaka 35 yose. Abo bombi rero ngo icyo bapfuye nuko uyu musore ngo yababajwe cyane no kuba uyu mugore watamubonera umwanya, kuko ngo yihugiyeho cyane ubwo yari ari kuzenguruka mu bitaramo yise Celebration Tour. Avuga ko rero yamuburiraga umwanya ku buryo bushoboka rwose. Uyu mukunzi we rero ntabwo bamaranye igihe, umwaka umwe wonyine urahagije ku buryo aba bombi bahise bagaragaza ko batandukanye. Ikindi twabwira abantu nuko Taylor Swift ibitaramo bye byerekeje muri Portugal. Ni ibitaramo yise Eras Tour. Bikora ni ibitaramo by'uruhererekane bihera kuwa gatanu bikageza ku cyumweru. Icyani mugoroba nacyo yaragikoze kigenda neza, yongeye no nataramana none muri ino joro. Ni ibitaramo ari gutegura ukabona ko ari kugenda akoreramo performance ikomeye cyane. Nayo ngayo Ferdinand.